impanuka ibaye aha harimo n'imodoka yanjye n'izabandi kuko nayo nyisizemo nkunavuga mu masaha nk'atatu ashize urazamuka tubona umuriro ubaye mwinshi dukomeza ubu byose bihiriyemo ni igihombo gikomeye kuri jyewe nyiri kampani isano Mu masaha ya saa cyenda z'igicamunsi nibwo inkongi y'umuriro yafashe igaraje riherereye mu murenge wa Rwezamenyo mu karere ka Nyarugenge ku muhanda wahazwi nko kwa Mutwe. Iri garaje ryahiye rirakongoka nubwo abashinzwe kuzimya umuriro basa n'abahagereye mu gihe gusa ntacyo babashije kuramura kuko umuriro wari mwinshi ugereranyije n'imodoka imwe bari barimo kwifashisha. Mu byahiriye muri iri garaje harimo n'imodoka ya rutahizamu w'ikipe y'igihugu Amavubi na Rayon Sport Sugira Ernest. Kuri uyu musore avuga ko yatunguwe n'ibyabaye gusa agahamya ko nta kundi byagenda ngo kuko atariwe wagize ibyago wenyine ubwo twaganiraga wabanaga ko atarabasha kwakira ibyabaye nubwo nyine ngo hamarira y'umugabo atemba ajya munda uku niko byari byifashe ubwo twahageraga Sugira Ernest umukinnyi w'ikipe y'igihugu y'u Rwanda Amavubi habaye impanuka biravuga ko hari harimo n'imodoka yawe byaba ari byo bihagaze nibyo impanuka ibaye aha harimo n'imodoka yanjye n'izabandi kuko nayo nyisizemo nkunavuga mu masaha nk'atatu ashize ariko urabona ko nta modoka nimwe ibashije kuramuka nyine cyangwa kuvamo cyakurokoka iyo nkongi na n'ubu urabona ko bigikomeje rero nago nabona icyo mpita ngutangariza aka kanya kuko urumva umutima n'ibitekerezo biri ahandi kuko uri buratakaje ni igihombo rero ariko apurereze sheke nyine la vie continue nta kundi wabigenza umuntu agomba kwihangana gatekereza kanakora kujya ibiri imbere abari byo byiza ariko urumva na none igihombo gifite uko kikwangizamo gake cyangwa se niyo kaba atari gake ariko igihombo uko kiba kimeze kose kirakwangiza waba wenda wigize uvugana n'aba wari wasigiye imodoka cyangwa se n'abanyiri garage ngo babe bakunyuriramo muri make nka impanuka yabikomotse urabona niho nkihagera nabashe kureba niba wendi yanjye ariyo yaba wendi rokotse nsanze nta nimwe yarokotse rero turacyareba tubaze aho ikibazo cyaturutse ntago wahita ufata ikintu ngo kigereke kuri kanaka cyangwa kigereke ku muntu nyine turategereza bibanze birangire urabona ko hakiri umuriro n'ibiki na n'imodoka zibishinzwe na polisi noneho nyuma tuzakurikirane twitonze se byatewe n'iki ko twatakarijemo imodoka bamwe urumva bamwe banatakarijemo ibyangombwa wenda cyangwa wenda n'abatakarijemo n'amafaranga menshi ntawamenye kandi na nyiri garaje na nyiri inzu nabo bafite ibyo batakaje rero muri rusange urumva yuko ibyo bane nakubwiraga igihombo ntago kiba ari cyanjye ngenyere cyacu umuntu ku giti cye harimo abantu benshi bahombeye hano hanyuma wenda kubijyanye n'ubwishingizi waba warufite ubwishingizi ku buryo ushobora kuvuga ati amahirwe nsigaje nuko asiransi zanyishyura bihagaze bite nta kinyabiziga watwara kidafite ubwishingizi ubwishingizi nabukoreshaga nakubwiye ko nakoreshaga Saniramo yari Solas imbere ubwo rero hari dosiye uko zigenda zikurikirana wenda kugira ngo baze ubwishingizi bwawe cyo bwagufasha nibyo niyo process nzanyuramo kugira ngo bashe kugenda neza by'umwihariko sugira wenda sinzi nimba hari ahandi hantu waba waragize ayo mahirwe ariko nyuma y'uko muvuye muri shani watsinze igitego cyahesheje abanyarwanda umunezero barara no mu mihanda babyina aka kanya kigera mu Rwanda ugize ibyago imodoka yawe irahiye n'ubuhe butumwa uri buha abanyarwanda sugira ubu ngubu uraza kuba umeze ute muri iyi minsi n'ubuhe butumwa uri buha abanyarwanda ntabwo nabona icyo mbivugaho cyinshi ariko cyangombwa bari akazi no gutanga ibyo byishimo nk'uko ubivuga ntabwo ibyago biza umuntu yabiteguye njye nakoze ibyo nagombaga gukora mbihabo nagombaga kubiha ibi byago nyine ubwo iyo ugize ibyago byanga bikunda hari abagufasha kubitewe n'ibyago wagize hari n'abagusengera akabi n'abaguhumuriza ariko byanga bikunda urumva iyo utakaje ikintu cy'agaciro ntago wavuga yuko wishimye nanone ubu ntago navuga ngo ubutumwa natanga gutya gutya sinzi ko nabivuga ariko ndacyari wawe ndi nzakomeza nkore n'ubundi nene nabibonye kuko nakoze nzakomeza nyine nkirimo imbaraga muri football yanjye mu gihe ntiyikina ndakeka ko nibyisumbuyeho bizaza turagushimiye kandi dukomeze kwifuriza no kwihangana eh murakoze papa muraho neza muraho muratangira mutwibwira ye nitwa Nyabagabo Edimo n'umuturage wahangaha duhagaze
Edimo tugeze hano dusanga habaye impanuka yuko inonzi hiye mwebwe nk'abaturanye biyi nzu mwabibonye gute mwabifashe mute mu byukuri uburyo twabibonye sinzi niba mushaka kutubaza uko byatangiye twebwe tubibona twatangiye tubona muri iyi nzu hacumbika umwotsi urazamuka tubona umuriro ubaye mwinshi dukomeza kwitegereza tubona umuriro urarenze nkuko namwe mubona inzu zirashya ibyari birimo birashya kuko hari hasanzwe ari garaje kugeza na n'ubu murabona yuko hagishya ndetse murabona ko n'ababishinzwe kuzimya umuriro mu nzego za leta badutabaye ubwo turacyategereje hanyuma wenda hari abantu bakunda kuvuga bati ahantu hari amagaraje usanga hari ukuntu hatameze neza bishobora gukunda no guteza impanuka cyane nimba nk'umuturanyi wajya guhabona wabonaga hari ibimenyetso by'uko hashobora gushya bitewe n'ibikoresho bihari uburyo byabaga bifashwe mu by'ukuri urabona ko ni igaraje ribarizwa mu nzu wenda umuntu rimwe na rimwe ageramo ariko ni igaraje ubona riri moderine cyangwa rigezweho kuburyo harimo ibikoresho by'ikoranabuhanga n'ibyo bakoresha cyane ntabwo ari rya garaje bakoresha inyundo bahondahonda ntekereza yuko rero ni ubwa mbere tubibonye hano hafi aha cyangwa ni ubwa mbere rifashwe ntabwo twamya yuko ari indi mpamvu yabaye uretse wenda bari barimo imbere babimenyesha cyangwa babasha gutanga amakuru nyayo Nigiye kingana iki gishize iyi nzi baye garaje cyane ko namakuru dufite yigeze kubaho n'urusengero hashize igihe kingana iki baye garaje mu byukuri iyi nzu ntabwo iramara umwaka ibaye garaje ni garaje ryatangiye imbere ya covid ho gatoya nko mu kwa kabiri ntekereza ko umwaka utararangira kuko mbere yari urusengero iza kugeraho irakinga imaze gukinga nyuma rero tuza kubona basize mu garaje nta mwaka urashira kuburyo ntago rimaze igihe kirekire hanyuma rero wenda ubutumwa mwaha abanyarwanda bakunda gukangurira abantu kuba bakoresha ibikoresho cyane cyane by'amashanyarazi bifite karite ari nabyo wenda bishaka gutuma inkongi z'umuriro zigabanyuka n'ubuye butumwa waha abantu weho nk'umuntu wiboneye ino mpanuka ku buryo yangije ibintu urabibona ute n'ubuye butumwa waha abantu mu by'ukuri icyo tugomba kumenya nuko mu mibereho yacu harimo ibintu byinshi bishobora guteza impanuka harimo ya ibikoresho dukoresha ndetse cyane cyane n'ibyo dutunze mu by'ukuri rero inama umuntu yatanga ni uko buri muntu wese ahantu ari yaba arahatuye ndetse yaba hari ahakorera yagerageza agakoresha ibikoresho bifite ubuziranenge nicyo cya mbere yarangiza ndetse n'ababikoresha cyane nk'aha bakorerwa akazi akaba ari abantu batekereza ko babimenyereye icyo gihe ndetse nyuma y'ibyo yo kuba afite abantu bafite ubumenyi afite n'ibikoresho bigezweho akaba afite kandi n'ubwirinzi cyane nk'aha hakubiye kuba hari ibintu by'ibanze byo kuba watangira wowe kugira ute gukemura ikibazo ufite nka za kizimyamwoto zigiye zisanzwe bashishikariza abantu kugura noneho zikaba za batangira kuzikoresha kugira ngo wenda na leta nayo ize kugira ikitanga ariko tugomba kumenya ko aho dutuye mu by'ukuri tugomba kwita ku byo dukora aho dukorera n'ibyo dukoresha kugira ngo tugire umutekano w'ibanze turagushimira koze nawe murakoze n'ibintu byinshi bitandukanye so ubu byose bihiriyemo ni igihombo gikomeye kuri jyewe nyiri kampani ku banyiri amamodoka na management muri rusange no muri karitsiye aho dusanze dukorera so ndumva nibyo ni mwadufite ubwishingizi kuko nibwo twari tugitangira byari muri process actually baje ejo bundi kuhasura babara amamodoka dukorera dukora abakiriya bacu so twari turi muri process yo kuyizana numvaga muri cyumweru gitaha twakabaye tuyibona ariko nuko bigenze imana ibitegetse ntiwabihindura hagati y'iyanyu n'abakiriya biraza kugenda gute kugeza ubu sindamenya ariko benshi ba nyiri amamodoka nabamenyesheje
Nyuma yo gukomeza kuzenguruka mu bantu batandukanye tugenda tubaza uko ibintu byifashe nyuma y'ino nkongi y'umuriro twaje kumenya ko iyi nzu nkuko mumaze no kubyiyumvira hari harimo n'imodoka y'umukinnyi w'ikipe y'igihugu y'u Rwanda Amavubi ni Sugira Ernest nkuko rero munabyumvise na nyiri iri garage nawe akaba avuze ko ataramenya mu by'ukuri uko biza kugenda hagati ye n'abakiriya cyangwa se n'abantu bari bazanye imodoka zabo muri iri garage zikaba rero zamaze gukongoka imodoka zose zari zirimo ibintu byose byari birimo byamaze gukongoka nkuko murimo kubyibonera no mu mashusho hanyuma nkuko mwabibonye abantu n'urujya n'uruza kizimyamwoto cyangwa se imodoka zishinzwe kuzimya umuriro imwe yaje biranga batumiza n'indi kugeza ubu ngubu ukabona ko nibwo basa naho umuriro basa naho bawucogojemo gatoya gusa ku bw'amahirwe indi nzu yadikanyije n'iyi ngiyi ni inzu yikoreramo akabari yo ikaba itaje gufatwa n'iyi nkongi y'umuriro ku buryo bukabije niko navuga nubwo yafasheho agace gatoya ariko ntago navuga ko hari icyabashije kwangirika reka rero mbashimire cyane kuri mwebwe twabanye nshimire n'abantu hano babashije kutuganiriza bakatubwira uko ibingibi byatangiye nanihanganisha nyiri iri garage ndetse n'ababuriye imodoka zabo muri iri garage gyeri twa twizere mbaraka dikumwe na RV yarari kuri kamera mukomeze mukurikira isano mukore subscribe kandi mujye muduha comment like ndetse munasharinge bino biganiro n'inkuru tubagezeho kugira ngo nabandi babibone ndabashimiye cyane murakoze Isano.